sta kidre enno bedesta aini panto pe de grai uracyarinde umutima wawe erega kurindi byo agabiwe sama kote n'abapantaro n'amazu no kurinda umutima wawe ukabika ubuntu bw'Imana mu mutima. Hallelujah. Ukabugendera agronte bele la anopesta kidre kurindi cyo wagabiwe ntago ari amazu n'amafaranga nubwo ari byiza hari ubuntu bw'Imana Imana yari yashize muri wowe wari ukwiye kuburinda agronte bele la zonopesta kidre ukarinda icyo wagabiwe. Haleluya Yesu. Mana tuje imbere yawe. Tuje kuvuga imirimo yawe ukora. Nongeye gushima Imana imaye kongera kuboneka imbere yanyu. No mukozi w'Imana yamuremye Desire. Ndashimye Imana yabarinze ikaturinda. Icyubahiro ni kibe icy'Imana. Amen. Kandi nongeye kubaramutsa mwese mu mpande enye z'isi mudukurikirana. Imana ibaduhera umugisha. Reka dusenge tutangire tuganire ijambo ry'Imana. Mana data twese turagushimiye. Tugushimiye urukundo rwawe n'imbabazi zawe. Iri jambo ryawe reka rigira imbaraga mu bagiye kuryumva bose n'abazaryumva mu nyuma. Kandi umuntu wese uzagira inyota yo kujyoherereza uwundi azabwa umugisha n'uhoraho. Reka wagura ubwami bwawe imbaraga zawe zumvikanire mu ijambo ukize imitima uyerekane abarushye baruhukire mu ijambo. Urakoze kubanye natwe mu iri jambo ukaduhana umugisha n'abera bose kandi umwuka wera akabana natwe tugakoreshwa nawe. Icyo ni kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Nongeye kubaha ikaze mu ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo ibice 6. Ndasoma umurongo wa 20. Timoteyo we ujye urinda icyo wagabiwe uzibukire amagambo adakwiriye kandi atagira umumaro n'ingirwa bwenge zirwanya iby'Imana. Imana idufashe. Nubwo tuvuze Timoteyo aho tuvuze Timoteyo uhashyira izina ryawe. Paulo abwira Timoteyo ati mwana wanjye yurinda icyo wagabiwe ikikurimo. Nzanye ijambo rivuga kurinda icyo twagabiwe ikiri muri twebwe. Abantu benshi barafite ukuntu barinda ibyabo, barafite ukuntu barinda imitungo yabo, bakarinda ibipangu byabo, bakarinda amazu yabo, bakashaka abazamu ndetse abakomeye bashaka n'abapolisi n'abasirikari bo kurinda ibyabo, bo kurinda ingo zabo. Ariko hari ikintu Imana yashyize mu mitima yacu gikwiye kurindwa. Amen. Haleluya. Oh haleluya. Kandi nta zindi mbaraga za hano mu isi zishobora kurinda ubuntu bw'Imana muri wowe. Ariko urashobora guhamagara Yesu akakohereza ibizima n'abakuru bakarinda icyashyizwe muri wowe. Kandi nawe ukabigiramo uruhare rwo kugira ngo urinde icyo wagabiwe, urinde icyo washyizwe muri wowe. Haleluya. Timoteyo we ujye urinda icyo wagabiwe kandi wirinde amagambo atagira umumaro, witandukanye n'imburabwenge zirwanya iby'Imana. Sari zihari n'uyu munsi ziragwiriye. Amagambo atagira umumaro abantu b'Imana harabanduza umunsi ku munsi. Amagambo adakwiriye n'ibinyoma abantu b'Imana basigaye baramaze ikinyoma kurusha abapagani. Rinda icyo wagabiwe. Manish. Rinda
icyo Imana yashize muri wowe kugira ngo ubone Imana uzabona n'iherezo ryiza ni ukumenya kurinda ikiri mu ni ukumenya kuzigama icyo Imana yashize muri wowe. Imana ishimwe. Imana idufashe ukarwanya ibintu byose birwanya Imana muri wowe, ukarwanya ibirwanya agakiza umutima wawe, ukamenya kubirwanya, ukamenya kurinda icyo wagabiwe Imana yabitse muri wowe. Iyo dusomye igitabo cy'Itangiriro ibice 4 wenda duhere ku murongo wa 6 hari amagambo avuga ngo Uwiteka abaza Kayini ati ni iki kikurakaje kandi ni iki gitumye ugaragaza umubabaro? Niwakora ibyiza ntuzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugatugira ku rugi, kandi ni wowe byifuza ariko ukwiriye kubitegeka. Rinda uyu nguyu muramuzi ni Kayini, ntabwo ndavugaho ibintu byinshi kuri we. Tubonye Timoteyo abwirwa ngo rinda icyo wagabiwe. Aha naho uyu Kayini yakundaga Imana nka kimwe na Timoteyo, ndetse n'aberi bari abantu bubaha Imana bakayitambira ibitambo, ariko kutamenya icyo akwiye gukora no kutarinda icyo Imana yashize muri we. Afata ibintu nk'ibintu by'Imana bisanzwe, bagiye gutambatana bidakwiriye, ariko kubera imbabazi z'Imana n'ubuntu bw'Imana buhoraho. Haleluya. Imana ibona ko itamuhomba, iza kumubwira ati Kayini, dore urakoze amakosa, urahemutse, utamba ibitambo bitanejeje, ariko nje kukuburira, nje kukubwira ko ukwiye guhinduka. Haramubwira ati Timoteyo, nyumva neza, nubwo ubabaye nuwakora ibyiza uzemerwa, ariko Imana yavuga ngo ibyaha byitugatugiye ku rugi rw'umutima wawe, ni wowe byifuza. Ukwiye kurinda uwo mutima, ukwiye kurinda uwo mutima n'ibyaha byitugatugiye. Hari ikintu Imana yashize mu mutima wawe ukwiye kuzigama, ukwiye kurinda. Haleluya. Hari imbuto y'agakiza yari iri muri wowe yo gutinya ibibi, yo gutinya ibyaha. Ukwiye kurinda umutima wawe, ukwiye kurinda ikintu cyose cyakinjira kigahungabanya iby'ubugingo, kikangiza ibihe by'Imana muri wowe. I grow the stars, langabe de gray. Imana iramumarayika avuga tuva mu bw'Uwiteka ngo bakubwire ibyaha byitugatugiye ku rugi, ukwiriye kubitegeka. Ariko icyambabaje Kayini ntiyarinze icyo Imana yari yamubwiye kurinda. Ntiyabaye nubwo iryo jwi yaryumvishije, ntiyigeze aba maso ngo arinde icyo yagabiwe. Ntabwo yabaye maso ngo arinde icyo Uwiteka amubwiye. Mu kanya gato icyaha cyitugatugiye ku rugi rw'umutima cyamukoresheje kwica Abeli, haramena amaraso. Kandi Imana yamubwiye ngo ihangane urinde umutima wawe, rinda icyo nakize muri wowe. Kababwire bene data, nubwo wasenga gute ukanigisha ukavuga n'umundi muganura, utazi kurinda ubuntu bw'Imana muri wowe, utazi kurinda agakiza, utazi kurinda ubuntu wagiwe, ku munsi w'urubanza urashobora kugira iherezo ribi kubera kutamenye kurinda. Kubera kutamenya kurinda icyo wari ukwiye kurinda muri wowe, ukwiye kugenda wigengesereye nk'umuntu utwaye amabanga y'Imana, ukarinda icyo wagabiwe, ukarinda icyo washyizwe muri wowe, ukamenya uburiwe, ukitandukanya. Imana idufashe. Reka nihute tugende muri Zaburi turebe Dawidi. Nawe muramuzi, nawe tugira icyo tumuvugaho. Muramuzi neza, ndavuga bike kuri we,
twareba muri Zaburi ya 51:8 hanga ni wa musi Dawidi yakoraga amakosa ariko Imana iramusanga ko Imana ihora yuzuye imbabazi nawe wakamenye amakosa wakoze ukagaruka hafi y'Imana, Imana yagusanga ukamenya ko utarinze izamu ryawe neza, utarinze umutima wawe neza, Imana yakwegera, Imana yakuba hafi. Dawidi rero ahangaha haravuga umurongo w'8 ngo dore ushaka ukuri ko mu mutima kataboneka uzahamenyesha ubwenge. Imana idufashe. Dawidi arimo yihana avuga ngo naho nabivuga mu magambo ndabizi Uwiteka icyo ukeneye ni ukuri ko mu mutima. Ndabizi ko icyo ushaka si amagambo gusa, urashaka ukuri ko mu mutima. Ageze ku murongo wa 12 avuga ngo Mana undememo umutima wera, usubizamo umutima wera, umutima ukomeye, none kure y'amaso yawe. Mana idufashe. Rinda icyo wagabiwe, rinda ikikurimo, rinda ubuntu bw'Imana wari wahawe, rinda iby'Imana yagibitsa mu bugingo bwawe. Haleluya. Mana idufashe. Uyu Dawidi muramwibuka neza, Imana yari yamunezerewe iramutoranya mu muryango wo kwa Yesaya. Tubisanga mu byakozwe n'intumwa, reka naho tugeyo. Tubisanga mu byakozwe n'intumwa ibice 13 murongo wa 22 hava ngo imukuyeho ibagurikiriza Dawidi, iramwimika, iramuhamya iti mbonye Dawidi mwene Yesayi umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka, azakora ibyo shaka byose, Imana nihimbaze. Amen. Haleluya. Uyu Dawidi ari mu gihe cyo kurinda umutima, ari mu gihe cyo kugendana n'Imana, ari mu gihe cyo kubana n'Imana. Imana ibwira Samweli, iramubwira ngo kwa Yesayi hari umuntu urinda umutima, urinda ibyo nashize muri we, witwararika ibyanjye. Ihute rero Dawidi, ihute Samwe ujye kwa Yesayi, hari umwana nabonye. Icyo gihe Sawuli byari byamunaniye kurinda iby'Imana yamushyizemo, byari byamunaniye. Imana imaze kumutoranya igihe yamutumaga kujya kumara Abameleki ngo atsembe amareho Abameleki, agezeyo ngo atangira kurobanura ibyo asigaza. Imana imutuma yambwira ngo ugo rusaku, ugo rwanaga, ugo rusaku numva mu matwi n'urwiki, uko gutamatama numva. Atangira kuvuga ngo urumva ngo nabikubikiye ngo zabigutambire n'ibitambo. Iramubwira ngo mbega wibwira ko nishimira ibitambo kutakunyumvira? Aho simatinda kurinda. Sawuli acibwa ku ngoma kubera kutarinda. Lope edeglayi anyagwa ubwizigirwa cyangwa se anyagwa icyizere yari yagiriwe n'Imana kubera kutarinda, kudahagarara mu by'Imana yamubwiye gukora ngo arinde umutima yo kutugese birindwa. Atangira gukunda ibyo hirya no hino, atangira kuvangavanga. Aha dusomye rero Imana ibona Dawidi, iravuga ngo ndatomboye, ndabonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko nshaka. Haravuga ngo azakora ibyo nzamubwira byose. Dida amnopesta kidre elnobedesta aini pantope de grai. Uracyarinda umutima wawe. Erega kurinda ibyo agabiwe si amakote n'amapantaro n'amazu, ni ukurinda umutima wawe ukabika ubuntu bw'Imana mu mutima. Haleluya. Ukabugende
là, à grande belle là, en opesta kidre. Kurindi chawagabiwe, hagara mazuna mafaranga n'ubwari byiza. Hari ubuntu bw'Imana, Imana yari yashize muri wowe, wari ukwiye kuburinda, à grande belle là, zone opesta kidre. Ukarinda icyo wagabiwe, ukarinda icyo washyizwemo kugira ngo ubashe kugendana n'Imana. Aberegrayi uyu Dawidi nta kindi kintu Imana yamukundiye, yavuze ngo arafite umutima umeze nk'uko nshaka. Ntabwo yavuze ngo arafite inzobe, ntabwo Imana yavuze ngo arafite amataye cyangwa arafite umubyibuho munini, ntabwo Imana yavuze ngo arafite ifaranga byinshi. Yavuze ngo Dawidi ndabonye umuntu afite umutima umeze nk'uko nshaka, warinze umutima w'inyangamugayo, ukora ibibereye, ukora ibyiza binezeza, wumvira Imana n'abantu, ufite imyitwarire myiza, ufite indangagaciro z'ubumana mu mutima wiwe. Haleluya, oh haleluya. Iramutoranya kuko yari mubonyemo umutima muzima, yari mubonyemo kurinda umutima wiwe, akarinda icyo yagabiwe. Imana idufashe, Imana itugire neza. Tugiye kurangiriza mu migani, tugiye kurangiriza mu gitabo cy'imigani. Gitabo cy'imigani, twumva icyo hatubwira. Ibice 4 murongo wa 23 havuga ngo iki? Havuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko ariho iby'ubugingo bikomokaho. Hallelujah. I glory Desta. Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko iby'ubugingo uvuga arimwo bikomoka. I lopata utozere bere grayi. Mva mabwire bene data muri kunyumviriza. Abantu benshi ntago wagira ngo bibagiwe ko Imana ireba ukuri ko mu mutima. Yavuze ngo Imana ikeneye ukuri ko mu mutima, ariko twasomye. Ndetse mwibuke kandi wavuze ngo Uwiteka we warandondoye uramenya, urazi imyicare yanjye n'imihagurukire yanjye. I love the cry. Mana nidufashe, Mwuka Wera w'Imana akwegere mw'iri jambo. Uracyarinda umutima wawe, uracyarinda umutima wawe. Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko iby'ubugingo nimwo bikomoka. Nawe wamenya gusirimba gute, nawe wamenya guhanura gute, nawe wakoresha ibitangaza gute, utazi kurinda umutima wawe, utakaza umwanya. Warinze umutima wawe mwene data. Ibihe by'imeruka, ibihe dusohoreyemo by'uruvangavange, warinze umutima wawe kw'iby'ubugingo arimo bikomoka. Erega nimwo biva. I glory Desta. Wasizeho uburinzi, wahamagaye Imana uti Imana ndakeneye umurinzi w'umutima wanjye, ndashaka kurinda icyo nagabiwe kiri umutima wanjye. Abantu ba kino gihe imitima yabo nta buntu bw'Imana bukibonekamo. Umuntu aravuga Imana mu magambo, ariko umutima washakisha imbuto ziranga itabitse muri ukakibura. Imana ikeneye ukuri ko umutima wawe, n'Imana igomba, n'Imana ishaka. Ntabwo Imana ikeneye nushaka kuba pasiteri ni byiza, kuba umuhanuzi ni byiza, kuba ukoresha itangaza ni byiza, ariko mbazana ijambo rivuga ngo rinda icyo wagabiwe. Rinda umutima wawe nimwo kiri rero, kuko iby'ubugingo uvuga nimwo bikomoka, niho bituruka, nta handi biva. Niba utazi kurinda umutima wawe rero, ibyo uzavuga byose n'ibyo uzakora
uzakora byose witegure ko inyuma y'ibyo hazaboneka urubanza kandi utazarutsinda na gato mu gihe utazi kurinda. Mbega nta bajura binjiye bakakwiba kabusiga ugenda mwibarabara ariko nta kintu kikurimo ugasigara ukoreshwa ibitangaza nibyo ntawe ubyanze ariko mu rugo iwawe imbuto zo mutima ziranga agakiza ntazigihari. Mu muryango barazibona, muri karitsiye barazibona, mu baturanyi barazibona, umudamu warazibona, umugabo arazibona, cyangwa no kugenda uvuga Imana gusa mu bantu ariko mu muryango na muri karitsiye naho uri umutima wawe nta kintu babonamo. Urinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko ibyo ubugingo uvuga nimwo bikomoka, nta handi biva, ntabwo ari ku rurimi. Iyo tuziza kwa ku rurimi, muribuka ko Yesu yabwiye abafarisayo ngo nimushimisha iminwa imitima ikamba kure. Mu yindi mvugo iminwa ibyo dushimisha Imana iminwa bireke bihagarare, ahubwo imitima yacu aba ariyo Imana ibonamo ukuri kubereye abera. Saigro enema ando pestakidre. Iyi minsi ya none abantu barirukanga bavuga ubutumwa, abandi bakirukanga bahanura, abandi bakirukanga bitwa pasiteri n'ababishopu n'ibindi n'abaririmbyi bakirukanga, ariko ukuri ko mu mutima kw'agakiza ko kabura. Pana Imana babaye besikoro, Imana idufashe dutabare abantu b'Imana no basigaye bakora ibyaha birenze abahanze. Bene data nshuti zanjye, ongera wibuke ko umutima wawe harimo umwuka ukubwira ngo icyo ntugikore n'ikibi. Ongera wibuke ko umutima wawe harimo ijwi rikubwira ngo hoya wimera nk'abandi bose, menya kuri wanjye, menya icyo uri cyo. Hari icyo naguhamagariye, ntabwo naguhamagariye kwandura, naguhamagariye gukiranuka. Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko ibyo ubugingo uvuga nimwe bikomoka. Tugiye gusenga Imana, numva amagambo ahagije. Iyo umuntu yarinze umutima wiwe Imana iriyerekana, iyo umuntu yarinze umutima wiwe Imana igendana nawe. Twavuga abantu benshi barinze umutima wabo. Reka tuvuge Yosefu yarinze umutima wiwe kwa Potifari. Muka Potifari amuteze ko yarari mu buzima bugoye, wiko ko yaravuye mu rugo wagurishijwe, agiye gukora ko kazi ko mu rugo, yarabonye amahirwe ko muka Potifari amugize inshuti. Ariko Yosefu arinda umutima we. Muka Potifari amugati n'ukuri ndaguha ibintu byose, ndaguha ibikeneye byose, ariko reka tubishuti undi turi umugabo wanjye, nta mugabo mwiza nkawe. Ariko Yosefu yibuka ubumana muri we, yibuka ubuntu bw'Imana mu mutima. Yibuka ko ari ikintu Imana yashyize muri we, arakirinda arakizigama. I mean the star cyamuzaniye intambara zikomeye ngo agera n'igihe amufatira mu cyumba. Yosefu yibuka Imana muri we. Goberesta niyitaye ku bukene yari afite, niyitaye ko yari umunyagano, niyitaye ko yarabonye amahirwe yo kuvuga ngo nanjye ndakunzwe ibwami. Ariko yibuka ubuntu bw'Imana, yibuka ko hari ikintu Imana yashize muri we. Ava ngo hoya ntabwo nshobora guhemuka, ntabwo nshobora guhemukira Imana. Umugabo ati nta wundi muntu ari ninjye nawe ntawe uzabimenya. Ariko Yosefu yibuka ubuntu bw'Imana, iby'Imana yabitse muri we. Ariyukanga aramuhunga kugeza ubwo atanumwitero. Muka Potifari awusigana arawumuregesha amubeshyera ko baryamanye ko yamufashe ku ngufu. Ariko kurinda umutima wiwe kwatumye Imana imusoza amasezerano. Amen. Cyatumye Imana imushyira hejuru. Yagiye muri gereza, ariko ajya muri gereza arinze umutima wiwe kuko byose birindwa. Imana imukurayo, imugira ukomeye, imugira umuyobozi mukuru. Haleluya! Iramumenyekanisha, imwubakira amateka adasanzwe. Kurinda umutima. Tugiye gusenga. Uracyarinda umutima wawe. Twavuga benshi, ntabwo twavuga iby'aba Daniyeli, ntabwo twavuga iby'aba Esiteri, ntabwo twavuga ibya Moridekayi, ntabwo abantu barinze imitima yabo, ntabwo twavuga ngo tubirangize. Kurinda umutima wawe
kuko ibintu byose birindwa, kuko iby'ubugingo nimwo bikomoka. Va mu magambo, va mu kuvuga ngo narabatijwe nitwa runaka ndavuga mu ndimi ndahanura. Oya, ririnda I don't the zenema I bring rinda ico wabagabiwe watuzwe muri wowe indani mu mutima kiracyahari cyangwa usiganye busako ngahuri umvishe amagambo upfuka musema imbabazi ubwira Imana ngo sinahindaga umutima wanjye ariko ndakosoye ibi bintu kugira ngo nongeye kujyana n'Imana onge utinya Imana onge umwijwe ry'Imana na Imana izerekana ku buzima bwawe iziyubahisha ngahuri zamukina kiganza bisenga n'Imana. Mana data twese turagushimiye ko urakwizerwa ubwoko bwawe bw'ubisha amagambo nyamerera umuntu wese wongere ushiramo umutima musha wongere umwakongera gutekereza icyo yakora kugira ngo arinde umutima wiwe kuruta ibindi byose birindwa kuko iby'ubugingo nimwe bikomoka. Ayiwe kandi ukeneye ukuri ko mu mutima ntabwo ukeneye amagambo gusa. Data twese ngaho bari umuntu wese uciye bugufi munsi y'ibirenge byawe umugirira imbabazi umweza umutunganye umwuka wera w'Imana yongera abona ikibanza mu mitima y'abera. Turinde kugenda nk'abatagira ubwenge ahubwo tuye kugenda nk'abanyabwenge ducunguze umwete kuko iminsi ari mibi, iminsi yo kwiyoberanya, iminsi y'ubujyajya, iminsi abantu benshi bishe mu maegirize ariko nta buntu bw'Imana bukiri mu mitima yabo. Ngaho garura abantu bawe wongere ubashyire mu mutima wo gutinya icyaha no kugendana nawe no kubana nawe. Urakoze Kristo kuko ubanye natwe mu iri jambo kandi ugatanga umugisha kubyumishe wese akabohorwa nabyo akabohorwa n'iri jambo akakira amahoro n'umunezero kandi n'ibyo yifuza ko wamukorera ukabikora akavanga Uwiteka dukora ibikomeye natwe turishimye tunejejwe nuko ubanye natwe nabo mu bwoko bwawe uhereye ku mpande enye z'isi bumvishe aya magambo mu izina rya Yesu, amen. Imana ibamere umugisha. Haleluya Yesu. Mana tuje imbere yawe tuje kuvuga imirimo yawe ukora